urumva ni igikubo kinini cyane uwiteka arankubiye nkuko yabivuze ngo turi mwisa zadukubira nange rero ndashima imana ko yankubiye igukuye kuri kunkweto kwamamaza kuri ikiranuka ntago naje kwamamaza akawunga akawunga nago naje kwamamaza umuceri ahubwo naje kwamamaza neza y'Imana Imana yacu ihimbazwe ubu ngubu ndashima uwiteka yuko yangiriye neza ikanku ndi mu bantu Imana yagiriye neza kandi batazibagirwa ineza y'Imana munsi ngurashaka iki Imana ivugana nawe wo yamara kuvugana nawe ukigendera ukongera ukisubirira mu byaha uwiteka arambwiye ngo mbabwire ngo irambuye ako kajagari irambiwe ako kavuyo yarambwiye ngo ntaga ibyaha ari akavuyo irambwira ngo mu buturo bwayo nta kajagari kahaba ngo kandi no mu byitanga ntabwo ari akajagari itanga ibintu bizima n'impamvu ikeneye abantu bazima nzapfa ntabyaye iyo yose ni imivumo yajyaga inkurikira ntaga ari ibintu nabwirwaga n'abantu si nibyo abakozi b'Imana bamanuriraga ahubwo ibyo byose ndi kubabwira ni ibintu by'ubwanjye niboneraga n'amaso yanjye ni ibintu by'ubwanjye byacaga mu matwi yanjye ariko icyo gihe uwiteka ari yarambwiye ngo nceceke mba mu muryango utarankundaga na gatoya ariko uwiteka we yarankundaga amen muri ubwo buzima rero nari ndimo ntago nigeze mba mu buzima bwiza ngumvuge ngo nigeze mbona urukundo rw'ababyeyi ngumvuge ngo nigeze mbona urukundo rw'abavandimwe cyangwa se urukundo rw'imiryango nabayeho nyine uko nguko nkuko mvuze ngo nari ikinege mbese nabayeho mu buzima bw'ikinege mbaho mu buzima bwa genyine ariko nkomeza guhanga amaso ku uwiteka yego ya nabayeho muri ubwo buzima rero mbaho mu buzima bw'inzara butari bworoshye njye mureba hano kuri kamera ndi umuntu utarabashije kurya indyo ikwiriye ntago shaka kwiyandarika ahubwo gwiza ubwenge muri jyewe cyo gihe rero Imana ntago yatinze kunyumva yampaye ubwenge bwo kuba muri ibyo bihe cyo gihe nasengeraga muri ADPR nari umuririmbyi ya bigeze ubwo hajeho igikorwa cyo kubaka gisozi bakajya batanga imisanzu n'iki njyewe rero nago nabashaga kubona iyo misanzu kubera ubuzima bwo nari ndimo ariko nakunda nari ifite umuhamagaro wo kuririmba rero muri ubwo buzima nari ndimo nta nubwo nari nemerewe kuba hari umuntu najya kuganiriza ubwo buzima kuko nari naragihe twajyaga dutanga nyine umusanzu wo kubaka gisozi njyewe nkawubura kubera nta bushobozi nari mfite abo tusengana rero kubera babonaga yuko nsa neza nyine nyeye yasombe na ya madodo ntacyo bintwaye bo bandeba bakansomamo amafaranga icyo gihe rero bangiraho ikibazo gikomeye cyane ndangije ndavuga ngo reka no kugusha bene data abakristo twe kujya tuvuna abantu ngo tunabagushe bitaga Suzana Vazerine twitwaga twa Vazerine mvuga nti naramuka mayi ry'itanu ndaguramo twa Vazerine ngende ubuzima bukomeze naragiye icyo gihe amafaranga ndayamwaka arangije arambwira ngo ntayafite ngo ariko afite amavuta y'ingurube ndashima Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru rero kitagiba uruko ibigenza muri iryo shuri nari ndimo witeka ari yarambujije kugora abantu witeka ari yarambujije kuvuna abantu witeka ari yarambujije guca imanza ndangije nkigenda nkiva aho hantu naragiye ntoragura agacupa sinzi umuntu wari waragataye yari yarakuyemo amavuta yitwa Claire icyo gihe yaguraga 500 numva karahumura ndavuga ntari wasuka amaya amavuta y'ingurube nakwisiga uyu mwuka w'ingurube ntiwakumvikanamo yahumura uko niko nabigenje rero naragiye shyira amaya amavuta amavuta ndangije ndayisiga ayo mavuta nyisigana umutima mwiza ayo mavuta nyisigana kunyurwa ayo mavuta nyisigana kumva nkiko Yes, reka twongere tubasuhuze kandi tubifurize ibihe byiza urukundo rw'Imana ndetse no gufashwa n'umwuka wera bikugota ahantu uherereye hose ni Kiranuka TV nkuko bisanzwe imbere ya kamera zacu turi kumwe n'umuntu w'umubyeyi turakwakire mu izina rya Yesu murakoze kunyakira amazina yanjye nitwe Ngabire Solange wacu ni mu ntara y'Amajyepfo akarere na Kanyanza murenge ni wa Nyazo
nanjye ndi umubyeyi Imana yagiriye neza Imana yakuye kure cyane ndetse ubu ngubu usibye gusa yamaye n'umwana nitwa Mama Joy Mama Kundwa Tete Gloria iyo yose ni amazina y'umwana Uwiteka yampaye mu gihe bitari byoroshye mu gihe bitari bigoye kwayo mazina aboneka ariko ndashima Imana ko Uwiteka Imana atajya burukwaca inzira nanjye yanciriye inzira rero mbasha kwitwa umubyeyi Imana ishimwe yego uravugira uti Imana ishimwe yuko yangize umubyeyi ni by'igiciro kandi natwe turabyishimiye wakumva yahita avuga ati menya uyu mama ari umukristo yego bihagaze bite niko bimeze ndi umukristo nubaha Imana n'abantu bayo ikindi kandi ndacyakomeje mu rugendo rwanjye kuko gukurikira Imana nasanze nta gihombo kirimo nasanze gukurikira Imana ariho umuntu aruhukira imitwaro yose amen hanyuma rero twishimiye kuguha ikaze kuri Kiranuka TV n'umurongo wa YouTube tucishaho ubutumwa bwiza ubuhamya nongera guha ikaze abantu badukurikira bari hirya no hino mu isi abari muri Amerika abari mu Burayi ndetse n'abari mu gihugu cy'Ubushinwa mwese nishimiye kubaha ikaze yewe tutibagiye n'inshuti zacu zo mu gihugu cy'Uburundi Kongo na Uganda n'ahantu hose Kiranuka TV yamaze gutera imizi mwese tubahaye ikaze mbere yuko dukomeza n'ibigano byacu rero reka tubanze tukwakire ubanze udusengera Imana nyuma yaho tuze kuza kwanzika n'ibiganiro byacu. Yego murakoze. Reka dusenge Imana. Mana data wa twese, Mana y'amahoro kandi Mana yo kwiringirwa. Mana isankiye turakubashye, reka izina ryawe rishyirwe hejuru. Nyemerera uyu mwanya ntabari twebwe ahubwo izina ryawe ribare ryo rishyirwa hejuru. Amen. Uwiteka Imana nyiringabo rero amasanka ngaya ndi kuri Kiranuka TV. Wera wa Isiraheli ngiye kuvuga imirimo n'ibitangaza byawe wankoreye kuko ibyawe ntago tugomba kubiceceka ahubwo tugomba kubibwira n'abandi Mwami Imana nyiringabo rero ubwo benshi bihebye ubwo benshi baremerewe ubwo benshi bumva ko bidashoboka ariko twebwe twabonye Imana ibishoboye niyo mpamvu izi saha dufasha umwanya tukajya kuri Kiranuka TV kugira ngo twamamaze imirimo n'ibitangaza byawe ngaho bana natwe rero udufashe kandi tugirire neza unyemerere izina ryawe riba ryo ribana natwe kandi nabagiye kumva buno buhamya Uwiteka nyiringabo babwumvire gukomera babwumvire mwami Imana nyiringabo kukwizera no kukunambaho mwami urakoze kuko ugiye kubana natwe ni mu izina rya Yesu tubisabye amen Imana ishimwe kandi yongere ishyirwe hejuru kubw'urukundo rwa Kristo mu bintu numvise uri gusenga numvise muvuga ngo ugiye kutubwira imirimo n'ibitangaza Imana yakoze ariko reka turebe kera habayeho hawe mbere yuko ubu mu mama kera habayeho hawe hahagaze gute amakuru mfite nuko uri mu mama ufite ubuhamya yego ya ubuhamya burahari kandi nibihamya birahari yego kera hanje rero navutse mu bana barindwi ariko jyewe mama ntago abana barindwi ntago bose tuvukana kwa mama jyewe ndivukana ku giti cyanjye mbese ubwo ndi ikinege muri uko kuba muri ubwo buzima rero jyewe ntago naje kwemerwa n'imiryango imiryango yaranyanze imiryango iranterana ariko Yesu ntago yigeze anererana nabaye muri ubwo buzima bwari bukomeye cyane narerwaga na mama ndererwa iwabo wa mama mba mu muryango utarankundaga na gatoya ariko Uwiteka we yarankundaga muri ubwo buzima rero nari ndimo ntago nigeze mba mu buzima bwiza ngumvuge ngo nigeze mbona urukundo rw'ababyeyi ngumvuge ngo nigeze mbona urukundo rw'abavandimwe cyangwa se urukundo rw'imiryango nabayeho nyine uko nguko nkuko mvuze ngo nari ikinege mbese nabayeho mu buzima bw'ikinege mbaho mu buzima bwa genyine ariko nkomeza guhanga amaso ku Uwiteka yego ya nabayeho muri ubwo buzima rero mbaho mu buzima bw'inzara butari bworoshye ngiye mureba hano kuri kamera ndi umuntu utarabashije kurya indyo ikwiriye nkuko
abandi babigenza ariko nagize ubuzima buzima. Wabaye wagiye mu cyiciro cy'abantu bakeneye indyo yuzuye? Ya ntago nakigiyemo kuko nageragezaga gushaka ibiyunganira kuko jyewe nabaye mu buzima akenshi natunzwe n'isombe. Ya isombe itogosheje, ntago nigize ngisombe irimo ubunyobwa nkuko abandi babigenza. Hari ahantu iwacu bajyaga bakunda guhinga, koperative yajyaga ihinga imyumbati. Nagendagayo nka soromari amababi y'imyumbati nkaza nkayasekura, namara kuyasekura nkayatogosa, namara kuyatogosa nkayarya, Uwiteka akivanga n'iyo mirire, nuko ubuzima bwanjye bukamera neza. Naba ntariye iyo sombe nkajya ndangasoroma idodo, idodo nkazitogosa, idodo nkazirya, mbese nasimburanyaga ibyo bintu uko ari bibiri. Ariko nkomeza kunamba ku Uwiteka, sinacika intege ku bw'ubwo buzima nari ndimo, ahubwo muri ubwo buzima nongera ibihe byo gusenga, nongera ibihe byo kunamba ku Uwiteka, amaso nyahanga ku Mana, amaso nyakura ku bantu, nyerekeza ku Uwiteka. Muri ubwo buzima rero naje kukura ngera mu myaka nka 18, mu myaka 18 mu mukobwa abageze ahantu ho kwiyitaho, abageze ahantu ho gusa neza. Ariko jyewe ntabwo ibyo ngibyo byabashije kubibona nk'uko bikwiriye. Ariko ikintu cya mbere nabanjije kujya ngenda nkasaba Imana, nubwo nari meze muri ubwo buzima ntago nigize ng'imbere y'Imana ngo nyisaba ibyo kurya, ahubwo muri ubwo buzima nasabaga Uwiteka ubwenge. Naragiye ndasenga nsaba Uwiteka ubwenge, ndavuga ngo Uwiteka muri ubu buzima ndimo sinshaka kugukoza isoni, sinshaka gusa nabi, ntago shaka kwiyandarika, ahubwo gwiza ubwenge muri jyewe. Cyo gihe rero Imana ntago yatinze kunyumva, yampaye ubwenge bwo kuba muri ibyo bihe. Icyo gihe nasengeraga muri ADPR, nari umuririmbyi. Ya bigeze ubwo hajeho igikorwa cyo kubaka Gisozi, bakajya batanga imisanzu n'iki. Njyewe rero ntago nabashaga kubona iyo misanzu kubera ubuzima bwo nari ndimo, ariko narifite umuhamagaro wo kuririmba. Rero muri ubwo buzima nari ndimo, nta nubwo nari nemerewe kuba hari umuntu najya kuganiriza ubwo buzima, kuko nari narasenze Imana, Imana imbwira ko ari ishuri ngomba kwiga, kandi nkaryiga ntuje, nkaryiga nta rusaku. Nuko ndanjye ndangije numvira Uwiteka, ndagenda ncice kubwo buzima, ndindira Imana. Ubwo muri icyo gihe nibwo korari yigeze inyigaho, ibona yuko agiye ngo mfite umwuka w'ubugugu, ariko ntawo nari ifite, ahubwo bwari ubukene nari ifite. Korari yo muri ADPR? Naririmbaga muri korari yo muri ADPR mu rubyiruko. Hari ukuntu nyine bajya batanga ibintu by'imisanzu n'ibindi, ariko jye ntago nabibonaga. Muri uko kurya rero ubwo izo mboga n'ayo madodo ntago nigeze sa nabi, ahubwo Uwiteka yari yarampishe, kuko yari yarambwiye ko azampisha, ambwira ko azangirira neza, ambwira yuko nta muntu n'umwe uzigera ucisha mu ijisho. Niko Uwiteka yari yarabigenje. Rero napimaga ibiro 74 nabinemba muri ubwo buzima, niriri isombe na dodo bitogosheje. Napimaga ibiro 74. None se wenda tutarihuta cyane. Yego. Wari utubwiye ngo mu musanzu wa Gisozi korari yakugenzuye bari kukubaza umusanzu wa Gisozi, ibyo byari byagenze gute? Icyo gihe twajyaga dutanga nyine umusanzu wo kubaka Gisozi, njyewe nkawubura kubera nta bushobozi nari mfite. Abo tusengana rero kubera babonaga yuko nsa neza nyine, nyeye yasombe na ya madodo ntacyo bintwaye, bo bandeba bakansomamo amafaranga. Icyo gihe rero bangiraho ikibazo gikomeye cyane. Ndangije ndavuga ngo reka no kugusha bene data abakristo, twe kujya tuvuna abantu ngo tunabagushe. Ndavuga no kugira ngo mbabere umutwaro, ndababwira nti ngiye kubwa impamvu zanjye, mbaye mpagaritse iki, mbaye mpagaritse korari. Kuko nabonaga nari maze kubaremerera. Wihagarika muri korari? Narihagaritse muri korari. Kuko nta muntu n'umwe nari nemerewe kubwira ngo genda kenye, ngiyewe ndi muri ubu buzima, ngiyewe binkumeranye gutya, ntago nari mbyemerewe, kuko Imana yari yarambujije, yarambwiye ngo ningende nceceke kandi nyirindire. Cyane ko ari n'inkumi. Nari n'inkumi, ntago nari kwishyira hanze.
ubwo ndagenda mba muri ubwo buzima buzima burankaranga ubuzima mbumuramo inkweto zo kwambara ubuzima mbuburamo amafuta yo kwisiga ubuzima mbuburamo kanta yo gusiga mu mutwe ariko ndagenda mbwira uwiteka ntuwiteka komeza unyihere ubwenge imana yo mwijuru rero yidagihwema guha abantu bayo ubwenge naragiye narifite udukweto cyo gene natuguza amafaranga 700 twari tumaze no gushira ndavuga ariko nubwo bimeze gutya ntago uwiteka nzakuvaho ntago nzarorera gusenga nta nubwo nzacogora ya icyo gihe nafashe umwanzuro kujya nzinduka kugira ngo mpagere kare ntagire umuntu ngusha arebye ku nkweto zanjye narazindukaga rero nkajya mu rusengero tugasenga rwose nkumva umutima wanjye uranezerewe mu gutaha byansabaga ko mbanza kureka abandi bagasohoka kugira ngo ntagire uwo ngusha abantu bose ubwo bajyaga kuramukanya nge nta muntu twaramukanyaga kugira ngo ntagire uwo ngusha kubera izo nkweto nabaga nambaye ariko nkomeza guhanga amaso ku Uwiteka muri ubwo buzima rero cyo gihe ndibuka naje gufata umwanzuro ndavuga nte semana bigende biteka amavuta ashize yo kwisiga narifite mubyara wanjye wari ufite amafaranga yarakomeye yarabagaga yarafite abushere ikomeye cyane yabagaga bira akabenzi cyangwa se icyo twita ingurube ndagenda icyo gihe nari ngiye kumusaba ibiceri ry'5 hari utuvuta twaguraga ry'5 twitaga Suzana Vaseline twitwaga twa Vaseline mvuga nti naramukama ry'5 ndaguramo twa Vaseline ngende ubuzima bukomeze naragiye icyo gihe amafaranga ndayamwaka arangije arambwira ngo ntayafite ngo ariko afite amavuta y'ingurube ndashima Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru rero kitagibura uko ibigenza muri iryo shuri nari ndimo witeka ari yarambujije kugora abantu witeka ari yarambujije kuvuna abantu witeka ari yarambujije guca imanza ndangije ndamubwira nti nta kibazo ayifite bari yumpereza amavuta yarayampaye nkigenda nkiva aho hantu nagiye ntoragura agacupa sinzi umuntu wari waragataye yari yarakuyemo amavuta yitwa Claire cyo gihe yaguraga 500 numva karahumura ndavuga ntari wasuka amaye amavuta y'ingurube nakwisiga uyu mwuka w'ingurube ntiwakumvikanamo yahumura uko niko nabigenje rero naragiye nshyira amaye mavuta amavuta ndangije ndayisiga ayo mavuta nyisigana umutima mwiza ayo mavuta nyisigana kunyurwa ayo mavuta nyisigana kumva nyigumanye n'Imana ntago nigize nsenga nijujutira Imana nta nubwo ibyo bibazo byangiyeho ngo numve ko iho hari ishyano riguye cyangwa numve ko hari ibikuba bicitse ahubwo narakomeje mpanga amaso ku Uwiteka nk'uko umuririmbyi aririmbye akavuga ngo Mana nduburira amaso yawe ku musozi ngo mbese gutabarwa kwanjye kuri hehe rangije aravuga ngo ku Uwiteka niho guturuka ku Mana yaremye ijuru n'isi uko rero niko nabyizeye naravuze ngo nanjye gutabarwa kwanjye nta handi kuzaturuka uretse ku Uwiteka Imana yaremye ijuru n'isi ndangije yo mavuta ndayisiga ariko ndashima Uwiteka Imana nyiringabo iyo yakubwiye kuzakugirira neza kugirira neza iyo yakubwiye kizaguhishira guhisha amavuta narayisize nta muntu nigeze nukira amavuta narayisize ntago nigeze mbigikara ahubwo amavuta narayisize ahura nayo Uwiteka ari yarambwiye kuko ndibuka Uwiteka ari yarambwiye ngo zasuka amavuta ku mutwe wanjye ngo ndetse ngo azasesekara ngo agere no ku myenda nambaye ngo azantunganyiriza amezi imbere y'abanzi banjye Yesu rero akurikirana ijambo ryayo ayo mavuta yari yarambwiye izansukaho yivanze nayo ngayo mavuta ndayisiga amavuta arangije aragenda arantukuza amavuta arangije aragenda ngira umuntu mwiza udasanzwe uwo duhuye wese akambaza ngo mbese wisiga yahe mavuta narangize nkamubwira ngo amavuta nisiga arahenze kandi kuko yarahenze kuko yaraye igiciro cyinshi ndashima rero Imana yo mwijuru ubwo icyo gihe nibwo numvaga nkeneye n'agakanta ndashima Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru ko itagibura ukuntu igenza abantu bayo ibyo mbabwira ni ibintu byambayeho ibyo mbabwira ni ubuzima naciyemo ntagara ubwo nabwiwe n'abantu nagira ngo mbatangarize muri kuri Kiranuka TV ku Imana yacu ntaho yagiye n'uyu munsi iracyakora nimukura amaso ku bantu nimukura amaso kuri banko banyu nimukura amaso ku batante banyu
nimukura amaso ku miryango yanyu ahubwo amaso muyerekeze ku Uwiteka Imana yaremye ijuru n'isi niho gutabarwa kwacu kuri ubwo ntago byarangiriye aho naje gukenera kuba kanta nange nayisiga mu mutwe kuko nagiraga umusatsi utukura cyane ndavuga nti Uwiteka none hibi byo ndabigenza gute nkajya mfata kuri ya mavuta y'ingurube nkayisiga ku ntoki narangiza mu cyaro murabizi ducana ku nkwi nkagenda munsi y'isafuriya dutekamo nkakozamo ikiganza nkakuramo za mbyiro nkazivangana ya mavuta nkasiga mu mutwe narangiza nkajya gusenga nabwira guwiteka n'uwiteka byose biri mu kuboko kwawe byose biri mu kiganza cyawe ni wowe ubigena aya mavuta ndarayisize ubane nange simbiri cyuya kugira ngo ntagire umuntu ncumuza Imana ikabana nange Imana igendana nanjye muri ubwo buzima narindimo muri ubwo buzima mbubamo nkomeza gusenga ubuzima mbubamo nkunda mu nzu y'Imana ubuzima mbubamo nkunda abakozi b'Imana nkumvanyuzwe nibyo ngibyo nkajya nkunda umuririmbyi hari korasi bajyaga baririmba ivuga ngo mana ngo nubwo amagare n'amafarashi ibyo ngibyo bitaboneka wari kunzagumisha umutima kuri wowe nanjye rero uko niko nabayemo numvaga ko nubwo amavuta adahari nkumva ko kanta nubwo idahari nizo nkwesto zidahari ibyo bitankura ku rukundo rw'Uwiteka abanye n'Imana rero muri ubwo buzima mbana n'Imana sengera Imana hashoboka na hadashoboka ariko nkumva intego nari mfite nabwira guwiteka n'Imana uzandinde kugwisari kugira ngo nange nzasarure birababaza kuba waca mu buzima bukomeye gutyo warangiza ukazagwisari udasaruye ndangije muri ubwo buzima nabagamo nibwo nari najyaga nterwa n'imyuka mibi yabaga muri uwo muryango bajyaga banterereza ariko nkomeza gusenga najya gusenga uwiteka Imana ikambwira ngo nkuyeho urupfu nagenda koko nkasanga hari ibyo baneze ariko Yesu akabikuraho ndabyibuka hari igihe kimwe nigize kubyuka ari mu gitondo nari ngiye kubwiherero busanzwe ndangije mpura n'umumama mama yaramubereye muri mukazi we arangije nkijya kuri toilette nyimara kumusuhuza we asohokana ingata n'urujyo arabintera ariko mbwira Uwiteka ndamubwira nti Mana nzi neza ko ari wowe murika hatabona aho umwishimi uri nibi ngibi birebe nabaye muri ubwo buzima rero aho ngeze hose bakambwira ngo ndazinze ariko mbwira Uwiteka ni wowe ubasha kuzingura nabaye muri ubwo buzima nihebye napfushije ubukwe inshuro nyinshi bo bari barantongereye ko ntazashaka nzahera iwacu nzapfa ntabyaye iyo yose ni imivumo yajyaga inkurikira ntago ari ibintu nabwirwaga n'abantu si n'ibyo abakozi b'Imana bamanuriraga ahubwo ibyo byose ndi kubabwira ni ibintu by'ubwanjye niboneraga n'amaso yanjye ni ibintu by'ubwanjye byacaga mu matwi yanjye ariko icyo gihe Uwiteka yari yarambwiye ngo nceceke nguma ku ijambo ryo guceceka nta muntu nigize ntonganya ibyo bintu yamaze kubindenza ndabifata mgenda mbyere ku mubyeyi mubyeyi arambwira ngo ibi bintu ntago ari ni bibi ariko genda usenge bari bamenyere rero mu buzima bwo gusenga ndagenda senga Uwiteka Imana irambwira ngo izangirira neza ndagenda ndasenga Imana yampaye isengesho yampaye iryo sezerano 2014 ariko ryasohoye 2019 urumva ko haciyemo imyaka myinshi cyane ubwo rero Imana nangije ndabwimbira Imana ndayibwira ntuwiteka nimubasha gushyigikira abantu nange uzanshyigikire undengere nkure mu maso y'iyi miryango ibyo bifuza ko bingirirwaho ntibizangirirweho zineza kuri Imana inyuranye ibihe uko niko byagenze koko Imana yacu igibasha kunyuranya ibihe yarabinyuranyije ndangije Imana ntago igibura ukuntu ibigenza ubwo mu murozi twabanaga yajyaga ajya gukura izo mbaraga i Burundi ariko ndashimiye ko itagibura ukuntu ibigenza Imana yacu ishimwe andangije nyuma yo kuza kubaho ibintu bitari byiza byatumye imipaka igenda ifungwa
baza gufunga umupaka w'u Burundi bamaze kuwufunga zambaraga zirahagarara burahajya kuzikura ariko gyeho nkeka ko kwari kugira ngo Imana nange bashe kuntabara muri rirafungwa rero ry'imipaka nange niho naboneye gutabarwa kuwite mbese urashima Imana ko Imana yahagutabariye gufungwa kw'imipaka byatumye Imana igutabara. Ya, gufungwa kw'imipaka byatumye Imana intabara. Yego nubundi ari kuzantabara kuko itaburu kw'ibigenza ariko gye nabonye ariho yaciye inzira. Niho yaciye inzira kugira ngo nange mbashe gutabarwa. Yego. Okay. Bwo rero ntago byaje kurangirira aho ngaho. Mama yabaje kumuroga. Baza kumuroga gusara aza gusara maze gusara mbwira uwiteka ndamugani ku yari we ncuti nari mfite yukari umubyeyi mana ndabigenza gute imana irangije irambira ngo komera ugume kubirindiro aho nagusize ni naho nzagutabarira mbwira uwiteka nimbabarira mpunge basi nigira ibugande nabandi mbona bari kujibugande nge ndareba maze kunanirwa ndareba maze kurambirwa imana irambira ngo cara utuze ndi kumwe nawe ndangije ndicara mbwira uwiteka ntindicaye hano ndakurindiriye ikingenzi nuko utazankoza isoni ikingenzi nuko ibyo bavuga mana uzanyuranya ibihe ubwo igihe cyaje kugera rero muri uko gusara kumubyeyi wanje mpamagara abakozi b'Imana turasenga tumaze gusenga Imana ikiza umubyeyi wanje muri ibyo ntago byaje kurangirira aho ngaho rero mukamarume nibwo yaje gutandukana n'umugabo amaze gutandukana n'umugabo we baramufunga nyuma za gucyura umugabo w'umupfumu bakajya barara bakora imihango ya gipfumu inzu zari zegeranye ibyo bitero rero bikomeza kugenda bintera ariko ndashima Imana ko yabaye mu ruhande rwanje byari byegeranye niyo kwa marume baraguzaga mwumva baraguzaga twumva nabaza kuraguza baza gatubareba abantu iyo baragura cyangwa baraguza abaragura baba baragura gute yaba najyaga numva kuko ntago nari bwahagere najyaga numva hari akazu yari afite baza numvaga bajegeza ibintu by'ibicuma n'ibindi bintu bajegezaga byari bimeze nk'ibishara nkumva hari kuvugirwa amamajwi atandukanye adasobanutse nke ntago nabashaga kumva ibyo babashaga kuvuga kuko babivugaga mu ndimi nyine za gishitani ntago nge nabashaga kubyumva yego ubwo rero bimaze kugenda uko nguko nibwo naje kongera nsaba Imana ndayibwira ntuwiteka ongera umubwenge ndangije Imana irambwira ngo ntimaguruke njye gusenga ndabyibuka hari mu kwezi kwa kane nagiye ku musozi w'ahantu bita muri Muyaga ndagenda maraye iminsi ne nsaba Imana ubwenge Imana irangije irambwira nta kindi kintu yambwiye Imana yarambwiye ngo nigende ngugiye kwirwanirira ndashima Imana rero ko Imana ijya yirwanirira naragiye nkihagera mpura n'uwo mukamarume duhurira mu nzira turasuhuzanya tumaze gusuhuzanya ndataha amaze kugenda nibwo yabwiraga abantu ngo gye mfite umupfumu ukomeye Imana ishimwe kuko nari mvuye ku mupfumu ukomeye Uwiteka n'Imana ifite imbaraga ibyo banyohererezaga ntago byigeraga bimfata bo rero bakumva ko nta handi hantu ngomba kuba ndi kujya ko nta zindi imbaraga ndi gukoresha ahubwo nange nshobora kuba mfite undi mupfumu ukomeye ariko nta mupfumu nari mfite ahubwo nari mfite Uwiteka wari uri muri jyewe niwe wakomeza gundinda ibyo bitero byose ndashima Imana rero nanabaha ubuhamya bwanjye bugiye burimo n'amashimwe kugira ngo nifuze kubana batangariza ibi ngibi numvaga ari ngombwa kuko nararyamye mu bihe bishize ngiriyerekwa mbona hari abantu bafite ibibazo nk'ibyo mfite Imana irambira ngo nimpaguruke nze mbibabwire narose rero cyo gihe narose ndimo ndabatizwa kandi ubusanzwe narabatijwe ndota mfite umugati munini cyane ndagenda negera umukozi w'Imana ndamusobanuza inzozi arambira ngo ni Imana inyambitse imbaraga kandi mpaye icyo kuvuga ndavuga nti birashoboka yuko hari abantu bakeneye ibyo nababwira ndangije ndavuga nti reka nange ntere intambwe ngende mbibabwirire kuri Kiranuka TV niyo mpamvu rero nateye intambwe
kugira ngo mbwire abantu yuko hari Imana ikora, kugira ngo mbabwire yuko hari Imana itabara, naho yagiye n'uyu munsi iracyariho, ahubwo abantu bananiwe gutegereza amasezerano yayo. Imana yarambwiye ngo nimbwire abantu bayo bakomere, nimbwire abantu bakura amaso ku bantu, ahubwo bayihangeho amaso. Imana yarambwiye ngo nzabwire ababyeyi yuko ari Imana ishoboye byose. Irambwira yirongera impa n'ubundi buhamya bw'abakobwa, irambwira ngo ni Imana yubaka ingo. Imana yarambwiye ngo mbwire abantu hari abakobwa Uwiteka yabwiye kwazinguye, babura kwizera, babura gukomera. Imana irambwira ngo nzababwire yuko ngo yababwiye ntaho yagiye n'uyu munsi gihari. Imana irambwira ngo mbabwire ngo nyuma y'izo nzingo zibariho igibasha kuzizingura. Irambwira ngo yanzinguye ntaho yagiye, ngo ninze mbabwire yuko ukuboko kwayo n'ubundi kukirambuye itigeze guhina. Irambwira ngo mbabwire ngo n'uyu munsi iracyazingura. Irambwira ngo ikibasaba ni muyihange ha amaso, muyitumbire, muve mu byo murimo, muyiteho nayo izabitaho. Ubwo muri ubwo muri uko kumbwira gutyo, irongera irambwira ngo mbwire ababyeyi ngo museba senge cyane. Yarambwiye ngo nimbwire ababyeyi basenge cyane, ngo kuko iyi minsi ntabwo ari iminsi yo kurangara. Iyi minsi ni iminsi yo kugira ngo ababyeyi bayegere cyane. Yarambwiye ngo nzababwire ngo shitani yamanuye amayeri menshi ku babyeyi. Imana yarambwiye ngo nzababwire ngo babe maso, kuko iki gihe hari igihe cy'impfu nyinshi zigiye kugaragara ku babyeyi. Irambwira ngo nzababwire ngo dore hajeho indwara z'amayobera ku babyeyi, ngo ari kuzayinambaho akayiba bugufi, ngo izamutwikiriza ikiganza cyayo. Imana rero yarambwiye ngo nzababwire ikindi, ngo ni Imana imanukiwe no kuza kubaka ingo za benshi, kuko ingo ngo zirasenyutse cyane. Yarambwiye ngo ibabajwe n'ibyo, ngo amarira y'ababyeyi benshi basenyewe ingo bitabaturutseho, ngo ibyo mpamvu niyitumye imanuka. Nyiri kuri ubwo buhanuzi rero, impamvu mbushyize hagati mu buhamya burarigeje shitani ajya ariganya abantu, ubwo hari ukuntu nyine byari bigenze, numva bibaye ngombwa ko mbivuga. Muri ubwo buhamya rero bwanjye, nyuma nibwo Uwiteka yaje kuntabara nanjye anyubakira urugo. Ubu ngubu ufite urugo. Imana yarantabaye inkura mu aho ngaho nabaga muri abo barozi, kuko yari yarambwiye ngo izanyimura, irambwira ngo kandi izanjyana ku gasozi keza. Ndashima Uwiteka ko ibyo yabinkoreye, ubu Imana nanjye yampaye urugo. Ubu ufite urugo? Ubu ngubu ufite urugo, ndubatse, mfite umugabo, mfite n'umwana. Yego. Uwiteka yafashe rero ibintu bitashobokaga, yafashe ibyo abantu babonaga bitakunda. Bene data, reka mbabwire, hari igihe abantu babona ko bitakunda, nawe ubwawe wabyirebaho ukabona ntabwo byakunda. Najyaga ndeba ubwo buzima bwose nababwiye nari ndimo, kuko nkabona nta muhungu wanyemera. Najyaga nitegereza rero izo ntambara zose nabaga ndimo, nkabona koko ntago byashoboka ko nabyara. Ariko ndashima Imana ko yampaye urugo, nyuma yo kuma urugo ikama n'urubyaro. Imana yacu ishimwe. Ndashima Imana rero yuko ibyo byose yabikoze. Ndashima Imana ko ubu ngubu nanjye yankuye mu majyepfo, ndi inaha mu mujyi wa Kigali. Hano turi ni Kigali. Aha turi ni Kigali. Nzi ko tukibereye mu majyepfo. Mu majyepfo Uwiteka yarahankuye, nanjye nzana mu mujyi wa Kigali. Ndashima Imana ko nanjye ndi i Kigali. Imana ihimbazwe. Abantu bari i Kigali muhereze Imana icyubahiro. Murabizi ko ndashima Imana ko nakisiga amavuta y'ingurube. Aguza amavuta y'akabenzi. Wari igishabiro. Narayisize cyane. Nari kukirya se nari kukigura iki? Nta mafaranga nari mfite. Wari igishabiro kugira ngo wisige amavuta y'ingurube. Kubera ikarayi Uwiteka aba yaragushizeho, byose birashoboka. Cya mbere ni ukuyiringira. Ntabwo nkisigarira ayo mavuta. Ubu nanjye nisiga amavuta agenewe abantu. Imana ishimwe. Ikindi ntabwo nkisiga izo mbyiro.
nanjye umutwe wanjye ujyaho ibikwiye kujyaho iby'abandi bantu bashiraho ubushyiramo kanto ubu ntera kanto kera kanta yawe zari imbyo noneho si nta nubwo ari kanta yoroshye nanjye sigaye ngura ka black shampoo nanjye nkagashira mu mutwe urumva ko ari indi ntera nimba arisigaga imbyiro zo mu isafuriya yo bukabutera black shampoo ntacyo twashinje uwiteka amen ubu nanjye sigaye ni nambara inkweto nimbona nambaraga inkweto za magamva ni igikubo kinini cyane uwiteka yarankubiye nkuko yabivuze ngo turi mwisa zadukubira nanjye rero ndashima Imana ko yankubiye igukuye kuri ku nkweto za 170 za 170 ubu ndi kwambara inkweto z'ibihumbi 4 4 nanjye ndasambara nkumva neza y'uwiteka utuye Kigali pe ubu ngubu ntago nyisiga mavuta y'ingurubi ubu nanjye noneho sigaye nisigama ubu yaranahenze asigagura cyabiri ariko urumva ko ari igikubo kinini cyane ubwo naburaga iryitanu none ubu nkaba nisiga amavuta y'ayo mafaranga urumva rero nta kintu ashinja uwiteka icyo dusaba rero icyo dusabwa ni uguhanga amaso kuwiteka tukamunambaho tukamwizirikaho aha amaso y'imiryango atareba Yesu ajya abasha kuhareba aha amaso yababyara bacu n'abandi batareba Yesu ajya abasha kuhareba kuko Imana yacu ntago igikangwa n'urusaku n'induru by'abantu dufite Imana itagikangwa n'imitongero badutongera dufite Imana itagikangwa na biriya byose batuvuga ahubwo yikora mu bumana bwayo iyo rero niyo kubahwa iyo ngiyo niyo nari ndimo mbabwira iyo ngiyo niyo naje kwamamaza kuri ikiranuka ntago naje kwamamaza akawunga ntago naje kwamamaza umuceri ahubwo naje kwamamaza ineza y'Imana Imana yacu ihimbazwe ubu ngubu ndashima uwiteka yuko yangiriye neza ikanku ndi mu bana Imana yagiriye neza kandi batazibagirwa neza y'Imana kuko Imana yankuye ahantu hakomeye nimba nararya gisombe itogosheje ubu nkaba nsigaye nshyiramo ubunyobwa cyangwa nanjye nkashyiramo umuyo mifupa urumva ko uwiteka ntako atagize icyo narinje kubabwira rero ntago narinje kubaratera ko nsigaye ndya cyangwa sigaye nambara ibyo ngibyo ahubwo narinje kubabwira gukora kw'Imana nubwo yatinda ariko ntago yatwibagiwe ahubwo yabaye dukuyeho amaso hakanya gatoya kugira ngo irebe kwihangana kwacu Imana ishimwe Imana yacu ihimbazwe ntago kuba yaratinze kugutabara bivuze yuko wajya mu bapfumu cyangwa ngo ujye gupfumaguza ahubwo yirindirira aho ngaho abantu benshi amasezerano yabo ari gutinda kubera kujeragira abantu barimo barajeragira muri iyi minsi ariko Uwiteka arambwiye ngo nimuve muri ako kajeragiro barimo aze abagirire neza aho Imana yabasize ntago ari iri kubasanga hari abo yasangaga ku misozi ikavugana nabo uyu minsi ntago iri kubasanga ku musozi ahubwo iri gusanga bari mu tubare bari n'ahandi barangiza bakijujutira Imana ngo yanze kubatabara ntago Imana yacu yanze gutabara kuko mu byishinzwe nibyo ngibyo birimo ishinzwe gutabara ntago rero yanze kugutabara ahubwo yagusize aho yagusize ntabwo ariho yagusanze ibyiringiro yagusiganye ntago ari byo gifite warabitaye ubwize yagusiganye ntabwo ari bwo gifite warabutaye ntago ukiri mu mwanya neza niyo mpamvu muri iyi minsi usanga abantu baheze ku misozi ugasanga abantu baracyahamagara abakozi b'Imana ngo dusengere bya bindi mwahanuye byanze gusohora ntago byanze gusohora nta nubwo babikubwiye bavangiwe ahubwo we waragiye urabivanga ahubwo we waragiye wigira mu bindi utegereza ko rya sezerano riza uraribura Imana arambwira ngo ntago ifite ibyo gupfa ubusa hari abantu bayinambyeho hari abantu bayiziritseho hari abantu bakihanze amaso iyije rero ihera kuri babandi bayiziritseho ntago izagusanga muri ako kajagari urimo ntago izagusanga muri iryo shayi urimo ahubwo izazi bihereza bayiziritseho nagira ngo mbatangarize ko muri iyi minsi Imana iri gukorana n'abantu bayiziritseho Imana iri gukorana n'abantu bihanganye Imana iri gukorana n'abantu bayinambyeho abo ngabo niba Imana iri gukorana nabo wowe uraza gusenga uyu munsi ngo urashaka icyo Imana ivugana nawe wayamara kuvugana nawe ukigendera ukongera ukisubirira mu byaha Uwiteka arambwiye ngo mbabwire ngo irambuye ako kajagari irambiwe ako kavuyo yarambwiye ngo ntago ibyaye ari akavuyo irambwira ngo mu buturo bwayo nta kajagari kahaba ngo kandi no mu byita
itanga ntabwo ari akajagari itanga ibintu bizima n'impamvu ikeneye abantu bazima Imana yarambwiye ngo nzababwire ngo abantu barushye baruhishijwe n'inzingo Imana yarambwiye ngo ibyo bihagurukije mu buturo bwayo bwera ije gukuraho izo nzingo zibazinze Imana yarambwiye ngo ije gukuraho ubwo buretwa Imana yarambwiye ngo nzabwire abantu bipfubyi ngo yuko ari Imana itagireba ku bupfubyi ngo ahubwo ari Imana igikora icyo yagambiriye ku muntu wayo Amen Imana yarambwiye ngo nzabwire abantu bayo ngo nzababwire ngo nimukiranuke kandi mugume kubirindiro mukomeze muyiringire Imana irangisha irambwira ngo nzababwire ngo nimuyinambeho kuko naje kunamba kuri mwebwe Imana irambwira ngo uyu ni umwaka ukomeye cyane ngo ni umwaka ugoye ni umwaka ugiye kurushya abantu ngo ni umwaka udasobanutse ngo ariko abazaba ari kumwe nayo nayo izabasobanurira ibyo muri uyu mwaka ngo kandi ntago izabakuraho amaso irambwira ngo izayabagumishaho ngo kandi zabatungisha ubuntu bwayo bukwiriye Imana ishimwe Imana irangije ima message inyereka hari umuntu w'umukobwa yanyeretse na ufite ikibazo nk'icyanjye kuko njya guhaguruka narabibonye nabonye hari abantu bafite ubuhamya nk'ubwanjye ariko bo baracyari kuri uwo musozi ntabwo baratabarwa Imana yo mwijuru irangije irambwira ngo nzababwire ngo hari Imana igiye kubatabara irambwira ngo umuntu wese uba kuri Kiranuka TV uyikurikirana manywa nijoro udahwema kuyishyigikira irambwira ngo nayo izamushyigikira Amen Imana yarambwiye ngo nzababwire ngo yemwe bakobwa mu ruhijwe n'icyo kibazo ubukwe bwanyu buhora bupfa buri munsi Namwe hari imitongero babatongereho murayizi ntabwo nge nyizi Imana irambwira ngo nzababwire ngo hari Imana ije kubagirira neza irambwira ngo kandi ije kubatabara vuba bidatinze irambwira ngo nimwirize kandi musenge ngo kukirahagurutse kandi ije kugirira neza abazabayibereye maso irambwira ngo ije gukuraho ubwo buretwa nako gahato irambwira ngo ije guca izo nzingo irambwira ngo nzababwire ngo muziyirize amasengesho y'iminsi ibiri mubane nayo muyikoreza amaganya yanyu kuko ariyo yita kuri mwebwe Imana yacu ishimwe Imana yarambwiye ngo nzababwire ngo yemwe bantu mucogoye ngo mbese mucogojwe n'iki irambwira ngo kuki munaniwe kandi mukigenda Imana yarambwiye ngo nzababwire ngo nimukomere ngo kandi mushikame ngo kuko ariyo murwanyi wanyu Imana yarambwiye ngo yemwe mwabakobwa mwe ngo mwijajaba ngo muyisenze igihe kinini cyane murashaka ko ibyanyu bisobanuka yarambwiye ngo nzababwire ngo nimubanze musobanura ibyanyu mbere yuko iza gusobanura ibyanyu yarambwiye ngo mpamvu murajagaraye ngo nimuve muri ako kajagari kugira ngo ibagirire neza Imana yarambwiye ngo nzabasengere ngo nimara kubasengera ngo izahera kwibagirire neza ngo ariko namwe muzasenge ni ku Uwiteka yambwiye ngo nzavugane namwe Imana yarambwiye ngo nzabasengere ngo nimara kubasengera ngo namwe muzabe mwasenze umuntu uzasenga ayo masengesho y'iminsi ibiri nanjye nzahere ko musengere kugira ngo imugirire neza mwaturireho gutabarwa kuko nanjye yarantabaye ngo nzababwire ngo nta kure cyane habaho Imana itakura umuntu ngo nta na kure cyane habaho Imana itabasha kugeza umuntu ngo nzababwire ngo ni Imana ihindura amateka abantu bagahindura amagambo yarambwiye ngo nzababwire ngo dore aho muri mwabaye ibicibwa aho muri mwabaye ibivumwe ngo dore hari n'abadafite icyerekezo hari n'abadafite aho kuba kubera ikigeragezo barimo ngo ariko mbabwire ngo hari Imana igiye kubatabara Imana yarambwiye ngo nzababwire ngo ni Imana itanga icyerekezo Imana yarambwiye ngo ni Imana ngo itanga urugo ngo yamara kurutanga ikarushyiramo n'umugisha ni kuwera wa Isiraheli yambwiye ngo nzavugane namwe mwabakobwa mwe muruhiye kuri uwo musozi muruhiye muri ibyo bigeragezo murimo Uwiteka arambwiye ngo nzababwire ngo ni Imana igibasha gukora mu nda yarangiye
zigatanga urubyaro Imana irambira ngo nzababwire ngo hari giye mubona ko mushatse kubera imyaka mufite mutabasha kubyara irambira ngo nzababwire ngo niyitanga urubyaro ngo ni Imana idakangwa n'imyaka mufite ngo ni Imana idakangwa n'imisozi mutuyeho ngo ni Imana idakangwa n'imivumo babavumye ngo ni Imana irenga ibyo byose ikabirengesha kugira neza kwayo ikabirengesha gukora ngo kandi yikoze ntago kuboko kwayo kujya gusubira inyuma ngo ahubwo yikurambuye ibikurambuye irambwira ngo izabubakira ingo rero ngo kandi kigeretse kuri icyo idakanzwe niyo myaka yanyu irambwira ngo izabahana urubyaro ikibasaba no kuyiringira kibasaba no kuyinambaho nta kindi Uwiteka arimo abashakaho muri iyo minsi muri iyi minsi icyabashakaho no kuyinambaho cyabashakaho no gusengana umwuka wa Iteka nicyo Uwiteka yavuganye nanjye ngo nzababwire kandi kindi Imana yambwiye yarambwiye ngo yemwe bantu yantumye ku bantu benshi batandukanye yantumye ku nsengero irambwira ngo muri iyi minsi hari hisengero nyinshi irambwira ngo yemwe bantu ngo nimumenye gusenga ngo kandi musenge Imana muyinginga irambwira ngo nzababwire ngo urusaku n'induru byo mu nsengero ibyo ngibyo ntago ari byo Uwiteka aje gutabariraho ngo nimuturishe imitima yanyu muyinginge mutuje ngo nibwo izamanuka ikabana namwe ni ku Uwiteka yambwiye ngo mu rusengero rwayo hasigaye harimo akajagari ngo mu rusengero rwayo ibintu bihakorerwa ntago ari byiza Imana irambwira ngo irambiwe ku kajagari ko mu nsengero Imana irambwira ngo dore ntago abantu bakiza gusenga nk'uko bikwiriye ngo kubera urusaku n'induru bisigaye bibera hera hayo Imana irambwira rero ngo ibyo ngibyira birambiwe Uwiteka yavuganye nanjye Imana irambwira ngo nzababwire ngo nimugire umwete wo kubana n'abaye amahoro ngo nimugire umwete wo kuba mu nzu yayo ngo kuko ni iminsi igoye kandi ni iminsi iruhije ni iminsi abantu benshi babuze ibyiringiro ariko arambwiye ngo niyitanga ibyiringiro ngo niyitanga gukomera ngo niyitanga kunesha irambwira ngo dore amakimbirane mu nsengero ni menshi ariko Uwiteka arambwiye ngo nzabwira abo bantu bafite amakimbirane mu nsengero ngo ntabwo aho ngaho haje gucirirwa imanza ngo ntabwo aho ngaho haje kubera amacakubiri mu miryango yanyu ahubwo Uwiteka arambwiye ugiye gukura ikizira ahera hayo ni ku Uwiteka ambwiye ngo nzabwira abantu baba mu nsengero bagenda bitwaje ibindi bintu bagenda bafite amakimbirane bagenda bafite inzangano bazivanye mu ngo zabo bakazinjirana ahera Imana arambwiye rero ngo ije gukura ahera ikizira ahera hayo ni ku Uwiteka avuganye nanjye Imana irambwira ngo ni gihe igiye kumpagurutsa igiye kunkoresha iby'ubutwari Imana irambwira ngo igiye kuma imbaraga ngo nzajye nanjye sengera abantu bafite ibibazo nk'ibyo nahuye nabyo ngo nzabakomeze ngo nzabahumurize ngo kandi uwo nzasengera afite kwizera Imana yarambwiye ngo nayo izamugirira neza uwo nzasengera afite kwizera afite ibyo arambiwe afite ibyo aretse avuye muri ako kajagari n'akavuyo irambwira ngo izamugirira neza kuko ngo nicyo yasigarije ikereti ngo kwari kugira ngo nanjye nzabashe gutunganya ibidatunganye yarambwiye ngo impamvu yanyujije muri izo nzira ngo suko ari naniwe kumpa ibyo kurya bikwiriye ngo suko ari naniwe kumpa ayo mavuta suko ari naniwe kumpa izo nkweto ngo ahubwo kwari ukugira ngo nzabashe gukomeza abandi bafite ikibazo nk'icyo ngicyo ngo niyo mpamvu yari yarashyize kuri uwo munzani ni ku Uwiteka rero yamvuganye nanjye Imana irambwira ngo nzababwire ngo gukiza no gutabara biri mu biganza byayo ngo ibindi byose twakora ibindi byose twakwiringira ibyo ngibyo ntibyabasha kudutabara mu bigeragezo ibyo ngibyo ntibyabasha kudukura ku rugamba turimo kurwana muri iyi minsi ahubwo ngo tuyihanga amaso ni ku Uwiteka rero yavuganye nanjye ibindi ni birebire cyane ni byinshi mbabwiye uburyo nabyayemo ni burebure ariko ikingenzi nuko Uwiteka yampaye umwana nabyaye umwana ndi muri koma Uwiteka izo nzingo zose yaziciye ndi kwa muganga nibwo Uwiteka yaciye izo nzingo nzibonesha amaso yanjye kuko ni ukuvuga ngo uruzingo warwinjiranye kwa muganga uruzingo nararushakanye uruzingo mbana narwo na twise umwana iryo juru mutwita
nge nabyo nabyiyumvise mu nahere icyo gihe ndibwa munda kugeza amezi 9 arangiye najyaga kwa muganga bakambwira ku mwana meze neza ariko nari imana yari yarabimbwira ambwira ngo indinze kujya nkuramo inda kuko rero nge nari ifite isezerano cy'Imana yavuganye nanjye nkavuga n'Uwiteka uhagarare ku mwana wampaye nabaye muri ubwo buzima rero nurinze n'uzuza amezi 9 abandi babyariraho giye ufite uburibwe bwo kuribwa mu nda nashanse pima ibiro 74 nkuko nabivuze ntangira buno buhamya nabyaye pima ibiro 45 kuko nta kintu nabashaga kuryana horaga kuri ubwo buribwe njya kubyara rero inda nayimazeho iminsi 4 nabyaye ndi muri koma ariko Uwiteka soze isezerano ryayo ubwo njya kubyara rero nibwo nizo nzingo ibyo bari baraneze ibyo bari baramambiriye nabyo narabibyaye nabyo byamvuyemo wabyaye ibiki nibikibura no kuvuga ngo nyimara kubyara umwana nabyaye nagiye kubona mbona hari ishashi yajyaga iza mama radio kera yabaga ifite utuntu sinzi ukuntu natubashushanyiriza iyo shashi nyibyara umwana nayo yaraje yaje rero nabonye imana niyo mpamvu ntazayivaho iyo shashi narayibyaye nangije numva ijwi rimbwira ibyari bikuzinze byose nabyo birarangiye ubyari shashi narayibyaye shashi urayibona n'amaso narayibonye n'amaso yanjye aho bari barimo bayishira muri puberi ntago nabashaga kuvuga ariko umuganga yarankomanze arambwira ngo reba ndareba ndangisha imana irambwira ibyari binzinze byose birarangiye imana yarambwiye ndi kuri yo seta imana irambwira ngo ikigeragezo nta ugihunga irambwira ngo kigeragezo wacyurirana indege kigeragezo wakivana mu Rwanda ukakijyana muri Amerika Imana irambwira ngo iki cyari kimenyetso cyo kugira ngo nkwereke yuko ari gyutabara kandi ari giye ukora mu gihe cyayo irambwira ngo nagira ngo nkwereke yuko ndi Imana ishoboye ibintu byose irambwira ngo iki kimwe kimenyetso nkweretse cy'ibyo nagiye ngukorera bikomeye cy'ibyo nagiye nkurinda cy'impfu nagiye nkurinda wowe wabyumvaga nk'amagambo ukabyumva babiguhanurira ariko iki ni ikimenyetso nk'uko ari warakinsabye narabwiye Imana ni Imana uzampa ikimenyetso cy'ibyo wankoreye rero icyo cyaje ari ikimenyetso cy'iby'Imana yankoreye ubi Imana mu mwana ubu mwana wanjye ni muzima agiye kuzuza imyaka 3 mu kwezi kwa 11 urumva rero ko nta kuwiteka atagisi ndashima Imana rero murakoze Imana ihabwe icyubahiro natwe reka dufate umwanya tugushimire kandi dushimire n'abantu bose bari badukurikiye muri aka kanya ariko hari umuntu ushobora kuvuga ngo uyu mubyeyi ndamwumvise numva Imana yamukwe numva nibyo Imana yamukoreye numva ngize icyifuzo cyo kuganira nawe yego numva nkunze amagambo y'Imana ari muri we kandi numva hari humure muboneyeho yego yakubona te se ya yemereye kuba yakuvugisha kuri nimero yawe ya telefoni niba sabyemerewe mwayiduha ukayivugira mu kiganiro yego arabyemerewe cyane kuko njye mvuga ngo ndi ndakumirwa ntago nananirwa kumwitaba isaha iyo ariyo yose yampamagaraho namwitaba isaha iyo ariyo yose yankenera mu buryo bw'isengesho twarifatanya tukinginga Imana yego apfa kuba yiringiye nta kindi nimero yanjye rero ni 0788 77 85 02 ayisubiramo nta kibazo ni 0788 77 85 02 abakoresha Tigo ni 0731 77 26 68 iyo ngiyo ni nayo ngira kuri WhatsApp nongere nyisubiremo ni 0731 77 26 68 izo nizo nimero zanjye wambonaho umunsi ku wundi amazina uzikoreshaho amazina yanjye nitwa Ingabire Solange nayabaruyeho nk'uko bisanzwe nk'uko natangiye mbibwira ayo niyo mazina nkoreshaho
saha ni saha ndahari kubijyanye n'umurimo w'Imana kuko nicyo nahamagariwe. Wenda mbere y'uko dusoza ikibazo nari ntekereje kukubaza mu kiganiro wigeze kutubwira ko wikuye muri korali wowe ubwawe ukihagarika mu itorero. Uyu munsi wa none waje gusubira muri korali, ese uyu munsi wa none ubarizwa muri itorero? Ya uyu munsi wa none ntago ndi muri korali. Uyu munsi wa none ndi mu church. Yego, niyo ndi musengeramo. Kuki aba Kristo muri ADEPR benshi dukunda kuvuga yuko ari church, tutavuga andi matoro, kandi na ADEPR nayo ni church mu church? Ya twebwe rero nk'impamvu tuvuga ngo ni mu church, hari imyumvire cyangwa se hari imyizerere abantu tuzi ku idini ari ya ADEPR, badivaniste, bakatulika, abaporo. Ayo niyo madini tuzi ngo ni idini, tuzi kandi madini yandi ari amacaci yagiye azaho, ariko nayo habamo Imana. Reka tugushimire, twizere ko undi munsi tuzongera kugukenerera, tuzakubona cyangwa umunsi abakunzi bawe n'abakunzi ba Kiranuka TV bazongera kuvuga ngo uyu mubyeyi turamushaka, turamukunze. Twizere ko tuzongera tukagutumira ukongera kugirana natwe ikiganiro. Ya ndahari. Nta kibazo rwose, ndahari kubijyanye n'ivugabutumwa. Ndahari rwose kuko Imana ntago yigize inyima umwanya wayo, nanjye nayibwiye ko ntazayima umwanya. Hanyuma rero reka mwakire udusengera Imana dusoza n'ibiganiro byacu. Shimira abantu bose babanye natwe. Kora subscribe, share, commenting ku biganiro byacu. Byubona bitagenda neza bitubwire ibyo ushaka ko dukosora, tubikosore kugira ngo dukomeze kubana namwe mu biganiro byacu byose bya buri munsi. Ushobora kuba udafite aho usengera ngo haruhukire, tugira icyumba cy'amasengesho gisenga kuwa mbere hano Kimisagara Katabaro. Wenda ku bundi busobanuro wahamagara kuri nimero yanjye ya telefone uri buze kubona munsi y'iyi video, ukajyuza ukifatanya natwe mu bihe byo gusenga. Kandi tuba dufite ibihe byiza. Ikindi, mujye mukunda gukurikira iteraniro rinyura hano kuri Kiranuka TV rya groupe Philadelphia. Tuba dufite, ushobora kujya kuri Facebook page yanjye ukanyandikira ibyo ushaka ko tuganira n'uburyo ushaka ko dufatanya mu murimo w'Imana utibagiwe no gusengana natwe mu bihe byose bya buri munsi. Ndabashimiye. Reka twakire Ngabire Solange adusengere Imana dusoze. Yego, reka dusenge Imana. Mana data wa twese, Imana y'amahoro, Imana yo kwiringirwa, Mana turagushimye kuri uyu mwanya nk'uyu mwiza. Turakubashye cyane kuko uri wo kubahwa, izina ryawe nirihimbazwe. Uwiteka wa Nyiringabo rero, fasha umwanya wo gusenga. Sengeye abantu bose bari kuri Kiranuka TV, sengeye abari hanze y'u Rwanda, ari abari muri Amerika, ari abari muri Australia, Mwami Imana Nyiringabo, ari abari Uganda, Tanzania, Burundi, ndetse n'ahandi hose bakurikiraniye Kiranuka TV, abantu bose bazumva buno buhamya, abantu bose Nyiringabo Imana bazumva buno buhamya kandi bakabutega amatwi, abo bose ndabasengeye kugira ngo babone kugira neza kwawe. Unyemerere abarushye nk'uko narindushye ubaruhure, unyemerere abababaye nk'uko narimbabaye ubahumurize, kugira ngo izina ryawe rihabwe icyubahiro. Mana nabo wabatabara, nabo wabagirira neza, kuko mubo wacunguje ariya maraso nabo barimo. Izina ryawe rikakomeza rigahabwa icyubahiro. Bana natwe rero kandi ubane nabo. Uwiteka Nyiringabo, abari ku misozi y'uruzingo, abari ku misozi yo kutabyara, abari ku misozi yo kubura icyerekezo, abari ku misozi yo gutereranwa no kwangwa n'imiryango, abari mu buzima bubi, abo bose Uwiteka Imana Nyiringabo ndabakweretse kugira ngo ubagirire neza, ndabakweretse kugira ngo ukuboko kwawe gukora nabo kugira uko kubakorera. Ngaho bana natwe rero kandi ubane n'abanyarwanda muri rusange, kugira ngo izina ryawe rihabwe icyubahiro. Tubisabye twizeye mu izina rya Yesu Kristo, amena. Urakoze cyane, turagushimiye. Imana ibahe umugisha.